zakurimisi mukurikiye BTN TV uyu numwe mukuru mukinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira mu karere ka Nyanza murenge wa Busasamana urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangiye iperereza ku rupfu rw'umwana w'imyaka 4 y'amavuko bikekwa ko ngo yabarishwe n'icyayi n'irinda zibihumanye umusore witwa Barore abaturage bavuga ko asanzwe ari umujura yasanzwe yakubiswe bikomeye ngo aho bikekwa ko yabakubiswe nabo yari ibyigare asanzwe ari umujura byo biranazwe biranazwe ni umujura asibura ko ndabona dahumeka neza bura ndabona arabaho koko Nese umuntu tarahagara umuntu tari kuvuhumeka wabongara bahati mu karere ka Kicukiro umusore witwa Kazungu yatawe muri nyombi nyuma yo kwemerera urwego rw'ubugenze cyari buko yatanaga abana b'abakobwa yamara kubasambanya kabito aranuka cyane iki nicyo ngo rera cuko yakajya bajugunyamo Wekaze mukuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezweho nanjye Maripa niyo nkuru ndetse na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma bivuze ko aya makuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube amakuru yacu rero ku buryo burambuye reka tuyahereye muri kaminuza yari ka mu karere ka Bugesera hakiriwe urubyiruko 44 rushya rumaze iminsi 10 mu itorero inagamburuzwa icyiciro cya gatatu Janvier Kamanzi Ni kuri wa gatatu mu ishuri kuri ry'ubuhinzi n'ubworozi Rwanda Institute for Conservation Agriculture RICA iherereye mu karere ka Bugesera hakiriwe urubyiruko rumaze iminsi 10 mu itorero inagamburuzwa za RICA bamwe muri urubyiruko rwitegura kwiga amasomo ajyanye n'ubuhinzi n'ubworozi bavuga ko indangagaciro bahawe ari bimwe mu bizabafasha mu rugendo no kunoza amasomo bazahigira twakiriye inyigisho zitandukanye zose akenshi zibanze ku ndangagaciro harimo indangagaciro yo gukunda igihugu gukorera hamwe ku gihe kandi vuba harimo n'izindi ndangagaciro nyinshi cyane twagiye twiga kandi twasobanuriwe na kirazira zitandukanye mu muco nyarwanda zagiye zibamo harimo zimwe zagiye zirengagizwa ariko nyuma ubu muri iki gihe mu itorero akaba ari bwo basigaye bazi bongera kuzitwigisha batojwe imikino njyarugamba twigishijwe uburyo umuntu ashobora kwirwanaho nk'intore mu gihe hari ikimusagariye icyo rero bigiye kudufasha izi ndangagaciro twize tuzazivanga n'ubwenge tuzavana ahangaha bityo tuzakora umurimo mwiza ariko nanone dushyiremo n'indangagaciro kugira ngo bibe byiza kurushaho tutaba nk'abandi babaza ubwenge ariko bakabukoresha mu bintu bibi kuba twaraje dutangiye kwiga ubuhinzi tukabanza itorero byashimangiye cyane ko nkeneye kuzajya mbyuka kare nkajya kureba ko inka zabonye ibyo kurya nkajya kureba koko ko inkoko zakorewe amasuku nkajya kureba ko umurima wanjye ngiye kwitaho muri icyo gihe uzabasha kuba nawubonera ibyo ukeneye byose muri icyo gihe kuba ubuhinzi buhujwe n'itorero ni ukuvuga ko nzarangiza kwiga ariko ndacyari umunyarwanda sosiyete ikeneye ndi wa muntu uzarangiza kwiga ibyo nize nkajya kubyereka abanyarwanda mbinyujije mu gukunda igihugu mbinyujije mu bumwe bw'uko nzaba narize ibintu nkajya no kubisangiza abandi mbinyujije mu bupfura natojwe mu itorero mbinyujijwe mu gukorana ibintu byose nkoreye hamwe rero itorero rirashimangira cyane icyo nifuza kugeraho itorero rirashimangira cyane intumbero yanjye itorero rirashimangira ku icyerekezo twifuza nk'abanyarwanda nzakigeramo kandi mbifashijwemo n'umubyeyi wanjye mfite ariwe gihugu cy'u Rwanda Pascal Gasana umuhuzabikorwa w'itorero muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu yagarutse ku manuro umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame yatanze mu bihe bitandukanye nk'impanuro bazagenderaho mu gusigasira indangagaciro batojwe twabasabye ko batagomba kutagamburuzwa n'ikintu icyo ari cyo cyose yaba amateka ntabwo agomba abagiye baca mu bibazo bitandukanye by'amateka yaba y'igihugu bwite yaba ari imiryango dukomokamo nta na kimwe kigomba kubagamburuza nk'urubyiruko rw'abanyarwanda nyakubahwa perezida wa repubulika ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'2011 ubwo yasozaga itorero isonga yavuze mu magambo ameze gutya ari nayo mpamvu aho tubikomora aravuga ati umuntu ashobora kujya mu ishuri ryiza cyane akiga akarangiza ariko agataha hari ibintu byangombwa batamwigishije umunyeshuri bamwigisha imibare economics history n'ibindi akaba umuhanga akabitsinda ariko hari ibyo ataha atigishijwe nirihe shuri ujyamo ukiga kutaba umujura ahubwo ushobora kuba umuhanga kabuhariwe ariko ukongera ukaba n'umujura kabuhariwe impamvu nuko naho kwiba babikubuza ahubwo the best school nayo itarangiza byose ni itorero na shuri ryiza ryaruta itorero iyi ngiyi nizo manuro duheraho
ubwacu twihanura twiyigisha kubera ko nubwo tuvuga ngo turatoza natwe tuba dutoza twitoza ndetse tukongera tugasoreza aho byashoreje ibi ngibi nizo mamba twese tugomba gutwara yuko ibyo twakora byose nubwo inzira zaba zitandukanye ariko tugomba gushaka uko tugera ku cyerekezo kimwe tukagera ahantu hamwe nk'abanyarwanda twubaka u Rwanda twifuza. Eric Rwigamba umunyabanga wa leta muri Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi we avuga ko nk'igihugu kibatezeho umusaruro gukuraho imbogamizi n'ibibazo bigaragara ku musaruro muke uva mu buhinzi. Mwahisemo kujya mu buhinzi n'ubworozi mukavugira umwuga mukamugiye gutangira kubyiga. The foundation ya values iyo murayifite iyo nayirangije. Igikurikiyeho rero ni how do you use the values indangagaciro z'u Rwanda indangagaciro mwize zose indangagaciro ziranga umuntu kugira ngo duhangane n'ibibazo byinshi dufite mu Rwanda mu gihugu cyacu duhangane n'ibibazo byinshi dufite muri Afrika no ku isi yose ibibazo muzi birimo za climate change ibibazo muzi birimo indwara inzara izuba byinshi imvura yibaye imvura nayo ikaba nyinshi bisobanuye ko rero amahirwe mufite kubera ko mwabonye umusingi w'indangagaciro mukaba mufite n'amahirwe mugiye kwiga umwuga w'ubuhinzi n'ubworozi mwahisemo n'agahato tubatezeho rero ibisubizo nimvuga tubatezeho ni igihugu kibatezeho ibisubizo na Afurika ibatezeho ibisubizo n'abanyarwanda n'imiryango mukomokamo kugira ngo dushakire ibisubizo ibibazo byinshi igihugu gifite tubakira ku byinshi twamaze kugeraho. Abahungu 42 n'abakobwa 42 binjijwe mu itorero bahawe izina ry'ubutore intagamburuzwa. Bosco ari 84 baje gutangira amasomo y'ubuhinzi n'ubworozi muri kaminuza ya Rika bakaba babaye icyiciro cya gatatu kinjijwe mu itorero muri kaminuza ya Rika. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Karere ka Bugesera, Umurasirazuba bw'u Rwanda. Abaturage bo mu kagari ka Mbuga Ngari umurenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu baratabariza umuturage witwa Havugimana Samuel warwaye indwara ya mayobera. Jacques Tuyishime Havugimana Samuel utuye mu mudugudu w'Umubana kagari ka Mbuga Ngari umurenge wa Gisenyi wa karere ka Rubavu utabizwa n'abaturage nyuma yafashwe n'uburwayi bw'amayobera akabura ubushobozi bwo kujya kwivuza. Avuga ko ngubwo yaganaga ibitaro yabwiwe ko ari muzima ngo ari gukura iminsi yita indi kaza ngo akagenda arushaho kumva amerewe nabi nk'uko abigarukaho hamwe n'umugore we n'umukobwa Irene. Ikibazo dufite ni ikibazo kijyanye n'uburwayi namwe muri kubibona uriya ni umutware wanjye urwaye amaso ntagenda umufasha wiwe urabona ko arembye bikomeye cyane nubwo umwuka wenda utari wagenda ariko uko biri kose arababaye cyane kandi nanjye ubwanjye w'umufasha wenda ababaye cyane tumaranye umwaka ariko nawe kugeza ubu ngubu ntabwo abasha kujya mu mirimo kubera ko afite ikibazo cy'uburwayi nawe ararwaye kujya mu kazi rero ntabwo turimo gukora tubeshejweho abavandimwe umuturanyi akaba yateka ibyo kurya akatuzanira tukarya cyane wabona n'icyo gihumbi akakimuduhereza umuntu akakiranjamo gutya bishoboke ko n'umuntu amara n'iminsi ibiri atanafatishije n'imbabura. Uyu wavuga Imana Samuel arakomeza adusobanurira uko uburwayi bwe bwatangiye. Narabyutse ari mu gitondo nsanga ijisho ryatukuye nibaza icyaritukuje biranshobera hashize iminsi nk'itatu riyitariraho maburundu rikajya rireba icyezi uko bukeye n'uko bwije riyitarirahuma kugeza amaginga yangaya rirandya cyane imisonga igakubitira umutwe nkumva mutwari kwa kumuriro rikazana amazi. Uyu munsi nibwo nabonye ryatangiye kuzana n'ibintu bimeze nk'amashyira nakureba nta nubwo ashobora no kugenda ubwo nyine nabonye ari ikibazo gikomeye asaba ubutabazi bwihuse. Uyu ni umukobwa Irene umugore wavuga Imana Samuel avuga ko ngo babuze ubushobozi bwo kujya kwivuza. Nta bushobozi dufite ngo tube twareba uburyo twagera kwa muganga yaba abavandimwe yaba abaturanyi nabo bakora uko bashoboye kose bakaturwanaho ku cyo kurya ku cyo kunywa mbese n'amasengesho bijyanye gutyo ariko ibi bihe ukuntu bimeze ntawavuga ngo nibura wenda nafata amafaranga
nkamutangira akaba yabona mitora akajya kwa muganga ntabwo byapfa gushoboka. Bakomeza bavuga ko ngo batiye impungenge n'ubuzima bwavuga Imana Samweli babona busa n'ubumucika abureba. Impungenge zo ntabwo zabura cyane ko uko bwije n'uko bukeye niko birushaho gukomera cyane. Nkorana impungenge cyane buri uko bukeye n'uko bwije kuko imisongera nkumbitamo hano mu mutwe. Ahanga misongera nkumbita na hano kankubita nkumva icisho rikungiye numva aho nubwo nyina nkumva agera ngo rigiye gusohokamo kandi nibirinde naryo nitaga ko ari rizima ritangiye kurya rindya na narirebesha gahoro basi bikarangira ndi kubabara. Umuryango wavuga Imana Samweli n'abaturanyi be bakomeza basa inzego z'ubuyobozi cyangwa bagira neza bafite umutima w'urukundo kuba bamufasha akavurwa agakira. Twatabaza ubuyobozi ko aribwo wenda bwagira icyo bumufashaho akabona nka mituweli umugore akajya kwivuza n'umugabo akivuza. Icyo nasaba inzego z'ubuyobozi cyangwa se abagira neza ni uko bambabura bakantabara bakamfasha nkareba uburyo nakivuza bafateranya amaso ntazagendera ko nkaba nabura n'ubuzima kuko mba numva n'ubundi nta gisigaye. Ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Tuyishimiye Jean Bosco umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisenyi yadusuje muri aya magambo agira ati ubwo wamumenyesha akagana kagari bagasuzuma ikibazo cye bwari uburyo wenda bahita bamufasha kujya yavurwa byihuse. Ni ukuvuga ngo icyo inzego zimaze ni icyo iyo hari ikibazo ufite ubanza urwego rukwegereye rukagana urwego rwisumbuye kandi nanone ubuyobozi bw'akarere busanzwe budashoboye ikibazo bumenyesha urwego rwisumbuye natwe tukabafasha. Dushobora no gusanga urwego rwacu rutakemura icyo kibazo tukamukorera ubuvugizi. Bakoreye Imana rwose n'imigisha myinshi cyane ubufasha njye nabisabira ni ukubona kize. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Iri ka Gicumbi bamwe mu basigajwe nyuma n'amateka baravuga ko bafite ikibazo cyo kuba barwaye amavunja bakabasaba ko bakorerwa ubuvugizi nabo bakavuzwa. Jeremy Iradukunda. Iki kibazo cy'uburwayi bw'amavunja cyugarije aba basigajwe inyuma n'amateka bo mu murenge wa Byumba mu kagari ka Ngondore mu ntara y'Amajyaruguru bavuga ko akenshi giterwa n'uko inzu babamo nta sima ibirimo. Dore ko ubwo bazibubakiraga nta gipande bigeze bazitera ngo ariyo ntandaro yo kurwara amavunja akabije muri aba basigajwe inyuma n'amateka nk'uko babigarukaho. Muri bamwe barwaye amavunja ni ukubera yuko bari muri izo nzu bita pavo mesima yuko sima iro ryotsa amavunja pe tukabibona. Abantu bakiri mu nzu zirimo ivu nibo bari kuzana amavunja kubera yuko imbaraga iyo zigezemo ntabwo zivamo. Abayarwaye rero bagakomeza no kuyatera abandi zitabamo za sima mukungugu n'ubundi amavunja gakabafata gutyo. Muri makeya nuko twebwe kuyarwara kwacu kw'amavunja nuko cyane cyane ari itaka ryo mu nzu dukubura buri munsi tukamenamo amazi ariko imbaraga asa zikanga. Niyo mpamvu kurwara kw'amavunja ku bana natwe bakuru tukaba twayarwara. Gusa bavuga ko ntako batagira kugira ngo bagerageze kuyarwanya ngo ariko iyo bamaze gukora amasuku mu nzu ivumbi riba ryinshi n'ubundi nk'imbaraga asa zikongera zikabatera abana babo ndetse nabo ubwabo muri rusange bakirwarira amavunja aribo bahera basaba kuba bahabwa agasima bagatera n'imbere mu nzu kugira ngo iki kibazo cy'amavunja ngo kibe cyagabanuka. By'umwihariko icyo twasaba leta ni ukuba nyine nanone aho hantu ho kurwanya amavunja batera izo nzu bagashyiramo sima nazo bakazipavoma zikabamo izindi. Imbere zarakudutse ni amatafari nta gipande kirimo. Turifuza yuko inzu bazidukorera neza bakazitwubakira imbere bagateramo imisenyi n'amasima hasi akaba ariko twakwirinda amavunja tukajya tuzikorera amasuku kuri izo sima tukanazikoropa. Turya amavunja akinjira mu birenge by'abana natwe tukajya tubona uko twakoropa mu nzu tukamaganiza izo mbaraga se ziba ziri ku BTN TV. Yahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Byumba Bwana Ngezaho Umuremyi Theoneste. Inshuro zose twamuhamagaye ntabwo yigeze yitaba telefone yacu.
iyo yitaba telefoni yacu twari kumubaza ingamba bafite mu bijyanye n'ubukangurambaga baba basigajwe nyuma n'amateka urwego rwo kuzamura imyumvire ndetse no kurushaho kugira isuku mu rwego rwo kuvurwanya aya mavunja gusa n'ibyadukundira gihe ubuyobozi bw'uyu murenge wa Byumba buragira icyo butangariza itangazamakuru iyi nkuru tuzayigaruka mu makuru yacu ataha Kurwanya amavunja ni imwe muri gahunda za leta zashyizwe imbere gusa mu duce tumwe na tumwe hakomeza kugenda hagaragaramo ikibazo ariko nanone abaturage bakavuga ko bari uburangare bw'abayobozi b'inzego z'ibanze babayobora muri utu duce dore ko ngo hari ingero zigaragara aho amavunja yagiye acika burundu bitewe n'imbaraga abayobozi babahayobora baba baragiye bakoresha bityo bagasaba ko nahagaragara aya mavunja abayobozi baga kwiye kuzajya bakora iyo bwabaga iki kibazo kikaba cyakemuka ngendije Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIBU rwatangiye iperereza ku rupfu rw'umwana w'imyaka ine y'amavuko bikekwa ko ngo yabarishwe n'icyayi n'irindazi bihumanye Mahoro Samson Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana haravuga inkuru y'incamugongo ni inkuru y'agahoma munwa y'umwana uri mu kigero cy'imyaka ine aho bikekwa ko ngo yaba yazize kunywa icyayi ndetse akarya n'irindazi byaba byahumanyijwe nk'uko nyina umubyara witwa Kababwira Claudine abyivugira amakuru avuga ko ngo agahozo Peace Nyenyeri uri mu kigero cy'imyaka ine y'amavuko ngo nyina umubyara yagiye mu itsinda maze ngo amusiga ari muzima ngo ari kumwe n'umugabo wa nyina maze ngo uyu mwana aza kujya ku turanyiwe bamuha icyayi cyo kunywa uyu mugabo wa nyina ngo nawe yaje kumuha amafaranga ajya kugura irindazi ryo gufatisha uyu mwana ngo akimara kunywa no kurya yaje guhita ataka mu nda uyu mugabo witwa Igira Imbabazi Jean de Dieu ngo yihutiye kujya gushaka umukecuru maze ngo amushakira umuti arebe ko baho uyu mwana ngo abe yakira ariko ngo agarutse asanga uyu mwana yamaze kwitaba Imana isabato turirirwa sasita rero njya mu itsinda musigana no bita papa wenyine n'undi mugabo tubana arangije nagenda njya mu itsinda arambwira ati mama ni hari ahantu nkweye icyayi umumama iyo nabaga ngiye nimugoroba isasi nka saa kumi n'ebyiri mvuze ningiye mu gasoko anyaruke nahamusigaga icyahariye umwana akambwira twe nyine mu rugo nta kintu twatwirije fata amafaranga 200 ndayamusigira nawe ubwana umugurire icyo kurya umuhereza irindazi arangije nyine ngo ajya mu buriri aryama abwira umwana ati akira igiceri ugura irindazi kuko ni urugo duturanye butike turegeranye ndakeka ko yaba yahumanyijwe kandi uwo mugore uwo mukecuru akaba ariwe nkeka umwana wabo yari yabwiye uwo mwana wanjye ngumva ngo nyenyeri wowe ndakwanga ndakeka ko ariho wenda bamuhumanyije kuko ikintu cyose yafataga niho yahitiraga babajije umugabo rero ikibazo twamubaye twaramubwiye tutese wowe umwana arihagejeje ari igice kuki utamubajije ngo irindazi ninde uri mwambuye cyangwa se araririye cyaradutunguye hari nka saa 12 n'igice kumva numva barambwiye bati nyamara mu mudugudu wanyu havutse ikibazo ubwo rero tabaze ikibazo ki barambwiye bati hari wa mwana wabaga hariya muri ziriya nzu zo kwa murera yapfuye kandi apfuye atarwaye mbwira bati bari kuvuga ko ngo hari aho yanyweye icyayi ngo n'irindazi yaguze ngo ise yari yamubwiye yuko ari izana ryose ngo ari izana ari igice aho barimo baribaza nabo byabacanze ati mwana zizicya zizicya mureke twiteranye turebe ko twabona ubushobozi bujya kumupimisha kuko ntabwo byumvikana umwana wari muzima ngo arapfuye bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV turi muri aka kagari ka Kibinja muri uyu mudugudu wa Kamazuru bavuga ko ngo urupfu rw'uyu mwana na n'ubu rugiteye urujijo bitewe n'uko ngo akeka ko ngo yaba yararozwe kubera ko ngo yaje kurya irindazi ndetse akanywa n'icyayi ubundi ngo agatangira gutaka mu nda nyuma bikamuviramo gupfa bakavuga ko ngo bifuza ko ngo hakorwe iperereza ryimbitse maze ngo bakareba kuko nimba uyu mwana yaba yarozwe abamuhaye irindazi ndetse n'icyayi nabo ngo bagakurikiranwa n'ubutabera byose ko bivugwa na muganga ko natwe ari cyo twashatse n'ubundi twari tugiye guteranya ngo dupimishe umwana abayobozi baradufasha ubwo natwe dutegereje ibiva mu iperereza
urujije twese ubwo nicyo dutegereje kuko se uri umukarere ubwo dozirenze bitarenze kuko gusa ntabwo twakwishishanya twatangira kugira kwishishanya ariko rero numva nta n'ikibazo twe dusanzwe dufite muri umudugudu wacu abana batemberaga bakajya hehe bakagaruka ntacyo icyo kibazo twajyaga tunakigira ushaka kumenya nyine tukamenya neza bakatubwira icyamwishe ari nayo mpamvu baba baragiye kumusuzuma ndeye icyo nasaba ubutabera rero ndagira ngo bankorere iperereza menye ikintu cyaba cyishe umwana wanjye noneho bakankorera n'ubuvugizi kuko ndi umukene nta kintu mfite sinishoboye ndakubonaho ndara birangora bakamfasha nyine bakankorera ubuvugizi bakamfasha kuba bamushyingura ntabwo arashyingurwa ari muri murugo mfite ubushobozi n'ubu ntabwo nasubiraho kuko n'ubu ngubu naraye ku bitaro ugane ntabwo nasubira aho ngaho kuko nta muntu mba mfite wenda twaba turi kumwe Bizimana Egide ni umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Busasamana nawe agana BTN TV avuga ko ngo urupfu rw'uyu mwana na n'ubu rugiteye urujijo gusa ariko akavuga ko urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwatangiye iperereza ku by'uru rupfu ubu rero nyuma y'uko amakuru atanzwe urambo w'umwana wajyanywe ku kirwa barebe cyamwishe kugeza ubu twamenye ibisubizo by'icyaha cyaravuye n'impanda y'urupfu rw'umwana uwo mugabo wa nyina w'uwo mwana yatawe muri yombi ubona watawe muri yombi iperereza riracyakomeje ntabwo hari amushyingura ariko mu kanya kuri batubwiye ko dushaka gushaka uyu mwana ashyingurwa barashyingura ku gicamunsi cyangwa ejo mu gitondo mu buzima bugoranye bwa gikene uyu mubyeyi abayeho yari yabuze n'ubushobozi bwo gushyingura uyu mwana ariko ubuyobozi bw'umurenge wa Busasamana bwaje kumufasha mu kubona uburyo yashyingura uyu mwana witwaga Agahozo Peace Nyenyeri aho bikekwa ko ngo yaba yishwe icyayi n'irindazi bihumanyije nyakwigendera Imana imwakire mu bayo iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni ahanini mu mudugudu wa Kamazuru ndi mu murenge wa Busasamana Karere ka Nyanza ndi mu ntara y'Amajyepfo Iri Kanyamasheke umuturage arasaba kurenganurwa ngo nyuma yaho ari gusohorwa mu nzu na nyirabukwe ngo amuziza kuba atamufasha imirimo yo mu rugo Ibarusha Impuhwe Bihoki Kevin Christian Nyina Ndagije Imana Everine uturuka mu mudugudu wa Nyabitare mu kagari ka Kabuga umurenge wa Karambi mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda yabwiye BTN TV ko yaturutse mu karere ka Nyamasheke aje mu mujyi wa Kigali gushaka umukuru w'igihugu n'izindi nzego z'ubutabera zamufasha kurenganurwa agasubizwa mu mitungo ye ari gukurwamo na nyirabukwe naturutse icya Nyamasheke nza gushakisha inzego z'ubutabera kuko nararenganyijwe rwose mu mitungo ntuyemo ndi kuyamburwa na mabukwe Nyamanyogote Mariamu kandi iyo mitungo nyifitiye ibyangombwa n'inkomoko z'uko nayihawe nyuma y'uko bayanyaka ibyarimo byose barabisaruye ubu abana banjye bari kwicwa n'inzara bari kunyirukana mu mazu ndagira ngo inzego z'ubutabera zikora uko zishoboye zingindenganure rwose yishingikiriza ko avuga ngo naramusuzuguye ngo yiti ngo hari itegeko ryaje rivuga ko umuntu yasuzuguwe ngo yamburwa ngo simuvomera ngo simuhingira ngo nta kintu mumariye mukamasaba poroni twarabonanye mubwiye uko bimeze arambwira ngo nige nje gushakisha abo babinyambuye ngo bangu ubwo nibo bazabinsubiza ngiza hayo Abidani n'umugabo wa nyina Ndagije Imana Everine avuga ko nawe yatunguye no kuba ari kwamburwa imitungo ye n'abakuru be bitwaje nyina imitungo avuga ko harimo niyo hawe mu 1991 na sekuru ibyo avuga ko bitakabaye bikwiriye umwana wanjye witwa Niyonzima Ephraim uzwiho ubukomisiyoneri wagurishije imigabane data yamuhaye akimukira mu murenge wa Gahanga Rwabutenge aho niho atuye ubu ngubu Kicukiro yavuze ko ngo agomba kuzatanga ikibanza mu byo yaguze ngo akambura nyakamura mu byanjye kandi ibyo bifite yarabigurishije noneho rero ubwo njyewe hari imirima nkomora kuri sogokuru mu muje Zakariya nahawe nawe n'abakuru b'umuryango bahari sekuru akaba murumuna wa sekuru wahaye Abidani ngeza hayo avuga ko uyu muhungu ahabwiye imitungo yarahari ndetse no mu gihe kibarura iyi mitungo byose n'aba bavandimwe bose bari bahari nta numwe wigeze asaba ko iyi mitungo ayisubizwa nawe akavuga ko ibyabaye aragahuma munwa bidakwiriye nyina n'ubutegetsi hari ubutegetsi bwatwirengagije kwirengagije ibibazo byacu
baje muteza kutubaje bakabihunga bakavuga ngo turatinjwa ari kubitaka abidani ndaza kumwita umwana wawe eh ni umwana wanje aya masambu mu ya muha byari bimeze bite ayahabwa nanye mubatangana n'indi none se mwene mama namagaraga ati ngiye guha umwana wanje ngagenda nkaba uyu muryango n'abaturanyi bavuga ko ibyakozwe n'uyu mubyeyi byo kunyaga umwana we bidakwiriye akaba ari bo bahira basaba inzego zitandukanye kuba zabarenganura ngo kuko n'abahungu b'uyu mukecuru batuye i Kigali iyo baje muri uyu mudugudu baba bashaka kubahohotera ayintuye n'umuryango wanjye kugeza n'amagingo n'ubu bahanyatse nari mpabyari y'abana bane icyo nsaba umukuru w'igihugu nuko yandenganura harebwe kurariya manyandiko yuko nahawe na mumuje Zakaria yabyariye ahantu gatandatu abantu bakabara abagabo kane ngo ntakwiriye kuhatura kandi yarahawe na sekuru kora nk'ibyo nta muntu unyaga umwana yahaye ya hari abagenda bakajya Kigali bagakora y'amafaranga bakaza kwitsa twebwe Rwanda rugufi kajya ngo aturenganure n'ukuri kuri igihugu rero urebera abanyarwanda be akwiye kurenganura uyu mwana cyane ngeze ahayo ko kwamburwa kwe ntabwo bidushimisha tukaba twavuga ko uyu muntu yarenganurwa kuko umuntu arenganye umwe yarenganywe ari umwe mu karere cyangwa mu kagari cyangwa mu mudugudu atuyemo bitwaje amafaranga n'abandi bari inyuma baza barenganywa bitwaje ubwo buryo ntabwo byatunejeje nk'abaturage n'ukuri murenganure ngezaho n'umuryango we bate twaje Mariam ngo afite abahungu bamushyikiye ngezaho yarabahetse ngezaho amufasha kurera abana be barangije n'abashiki bose barahaguruka ngo rikaruka ngezahayo nta kintu cyongezahayo yakoze ngo atwereke ko yamuhemukiye mu bana nibura tumuhane dukurikije amakosa yakoreye nyina akaturenganywa kuri abahungu ba Mariam yo baje bashaka kwica abaturage batuye hano impungenge byaduteye bigaragaza ko icyangombwa ntacyo kimaze kubw'uko ba n'amafaranga bishakiraga kuko twabaruzaga baduhaka amafaranga igihumbi ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana na Niyonzima Ephrem uvugwa kuba ari inyuma y'ibi byose ku murongo wa telefoni ntibyadukundira ko tumubona gusa twagerageje kuvugana na nyina ari we nyina wangeza hayo Abidan akaba nyirabukwe ya Nyirandagije Imana Everine gusa ntiyigeze yemera kuvugana natwe ahubwo yahise ahamagara abahungu be bari i Kigali ababwira yuko baza bagakurikirana ibyabo kuko we atishoboreye uyu muryango baburanye amasambu mu nzego z'ubutabera zitandukanye guhera mu rwego rw'akagari mu bunzi b'umurenge hose ngeza hayo Abidan na Nyirandagije Imana batsinda nyina akaba na nyirabukwe wa Nyirandagije Imana Everine ariko bageze mu rukiko rw'ibanze baza gutsindwa ari naho uyu mukecuru yaje guhita yirara mu mirima y'uyu muryango yose akayisahura kuri ubu bakaba bafite impungenge zo kuba bagiye gusohorwa mu nzu yabo kuko basabwe gutanga amafaranga 180,000 igihembo cy'avoka bagatangaza ko kuri ubu bajuririye iki cyemezo ariko batari basubizwa amezi akaba abaye ane twagerageje kuvugana n'umuvugizi w'inkiko mu Rwanda ntibyadukundira kuri iki kibazo ubwo bazagira icyo badutangariza aya makuru tukazayagarukaho mu nkuru ya citaha ibarushimwe biwokike ve Christian BTN TV mu karere ka Nyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda karere ka Kicukiro umusore witwa Kazungu yemereye urwego rw'ubugenzacyaha ko yatahanaga abakobwa yamara kubasambanya wagahita abica Ndahiro Valence Papi nyamara amayira aragenda kurahije ananuka cyane aranuka cyane iki nicyo ngo rera cukuye akazi yabajugunyamo ahagana ku isamoya ni minota 45 za mu gitondo ndi mu kagari ka Busanza ni mu murenge wa Kanombe ho mu karere ka Kicukiro aha turi niho kwa Kazungu Dennis wamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha ribo aha duhagaze hari cyuka cyinshi cyane kinuka ananuka cyane aranuka cyane iki nicyo ngo rera cukuye akazi yabajugunyamo umwe bahacukura mugeze muhagerera oya ntago nta muturage yemera guhagera namwe rugamira mugeze muri iki gitondo nuko twaje twareberaga kure inyuma bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu bavuga ko uyu musore Kazungu Dennis yaramaze igihe kingana n'imyaka ibiri atuye muri aka gace ngo ariko intandaro zo kugira ngo ajyanwe mu rwego rw'ubugenzacyaha ribu ari uko yaramaze igihe kingana n'amezi 9 ashwana na nyiri iyi nzu ngo yaranze kumwishyura rero Kazungu bavuga ko yageze hano muri COVID gitangira ubwo rero nta waruzi akazi Kazungu akora gusa icyari kizwiho nuko ngo yajyaga agira gutya agahamagaza moto bakabonizanya umukobwa hano nyine bakagira ngo
ni bimwe nyine by'abasore kuko nta mugore yagira guzwi ubwo rero bakajyama haje kubaho nyine ko bamutangira amakuru ko atishyura inzu ubwo rero bakaza we akashaka kuyibamo ku gitugu gusa atishyura nyirinzu ubwo rero ubuyobozi uba ngombwa ko bamufata ngo yatanga ifunguzo ubwo rero bamujyanaga bakamugarura hari uko twumvaga ngo abaturage ngo bumvaga hano umuntu ataka yataka bakavuga ko ari indaye bakumva rero ko indaye nyine yaje mu kazi ugenda nibi natatse mu mwanya uri butaye nta wamenyaga uko bimeze inzego z'umutekano zaraje ariko zazaga zikurikirana icyo kibazo cyanyira inzu cyo kuba taramwishyuraga nta wabagazi rero ko harimo iyi hari ibindi bintu yahakoreraga nta muturage muri aka gace wajyaga musura nta muntu wasuwa nta muntu winjiraga hano ngo yajyaga azana indaya izinjiyemo ngo akazisaka akazibwira ngo kanda akanyenyeri ayo ufite uyazana nuko ngo akabatera ubwoba nyine bakayatanga noneho bamara kuyatanga ubwo uwinjiye ngo nahasohoke aka nyine bakaburirengera nuko arangije aho byamenyekaniye nyirinzu niwe wabanjije kurega yuko ngo yanze kumwishyura ngo amezi 10 nuko aho bamusohoreye ubuyobozi buje ngo akajya yanga gutanga imfunguzo noneho yanze gutanga imfunguzo nibwo yitanguranwe ngo avuga ko yisha abantu batandatu kazungu na munawa musore bogari wigendera musore w'inzobe cyane wambaraga neza cyane ariko ntago yanze akaza akora we ntago yabarigeza gutongoza oya namubonaga kuko nyine muri iminsi abana bari bamaze kumumenya abato cyane bamubona bakirukanwa ngo kazungu ngo wica abakobwa kanabarongora ngo ngubwo nyine natwe muri iminsi twe dusigaye tumubona tukirukanka ngatazatwica natwe n'umusanzwe muza amakuru ko icyo abantu se oya twegwe ubwo twari tumufitiye ejo bundi yazanaga indaya ubwo yagaragaraga nyine atangira kumenyekana yarabazanaga ubwo polisi zikaza abaturage bakaza tugahura twaza kureba ngo nyine yarazwe yuko azana indaya akazambura ibyo zifite byose ntabwo twe tuzi ko yica abantu biravugwa ko kazungu yabanje kubana na murumuna we baje gutandukana bate nange bakizi nahameruka barabanaga ari abasore batatu ariko byageze kazungu munaba wenyine ubundi ukuntu yakoraga ntiwamenyaga ibintu akora unaga ari mu manda ari umusongarewe waho ukabona yemereye neza utazi ikintu akora ubwo rero naje nimugoroba ngeze hano nsanga hano hari akagozi hariya na hano bavuga ati kazungu yisha abantu yakora mbona ribira muzanye nsanga hano arimo arakuramo abantu yishe nyirinzu we yaraje ngo yanze kwishyura nyirinzu nyine nyirinzu akajya amurega ati uyu mugabo yanze kwishyura yanga kwishyura inzu noneho ahantu yaje kumenyekana ni ukuntu ngo nyirinzu yagiye kumurega nyine ngo amaze kumurega ngo arijyana ngo ajya kuri ribu ngo agiye kugenda nyine ngo ategereje nyirinzu ngo azamuvire mu nzu noneho uwo mugabo nyine nibwo yaje kumenyekana ko yari umwicanyi makuru wa kazungu aduteye ubwoba twumva dufite ubwoba bwinshi cyane twahahamutse aho umuntu aza mu mudugudu akica umuntu wa mbere akica umuntu wa kabiri kugera ku bantu 12 iyo nkuru ni inkuru yatumye abaturage ducika ururondogoro pe twagize ubwoba bwinshi cyane abaturage bavuga ko hari hashize iminsi bumva umunuko ngo ariko bagakeka ko ari imyanda cyangwa se imbeba zaba zarapfiriye muri aka gace barazamutse biratunukira twajyana imbeba zapfuye harabuze kimwe n'icyano kihari icyo cyuka cyanutse ku wa kabiri umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro Bwana Mutsinzi Antoine yashimangiye iby'aya makuru nubwo nta mibare ashimangira y'abamaze gukurwa mu cyobo kazungu yatagama yabaga amaze kwica nibyo koko byamufashe twanabimenye nawe yavugaga ariko ntabwo turamenya neza ngo ni bangahe turacyakurikirana rwuko igihe kirakira turagenda tumenya amakuru tunatangaza imibare ariko yagiye akoresha amazina atandukanye icyo twamaze kumenya ku buryo usanga kugira ngo kazungu umenye amazina ye ni kazungu Denis ariko amazina ye yagiye akoresha amazina atandukanye ngo tushyiremo gukurikirana kugira ngo tumenye amakuru nyayo aya makuru mwaje kuyamenya mute nabyo byatewe n'uko hari ahantu yabaga mu nzu yanga kuvamo
aho rero niho twamenye noneho turangije kugira ni nawe wabyivugiye ko hari abantu ashobora kuba yiyishe hanyuma inzego zirakurikirana ni naho ariko nabyo yabivuze ari mu nzego z'ubutabera kubera ko yari yanze kuva mu nzu yari arimo ku rwego rw'ubugenzacyaha rwamaze gutangaza ko uyu Kazungu Denis yamaze gutabwa muri yombi abaturage nabo bavuga ko hari undi mugore bikeka ko yakoranaga n'uyu Kazungu nawe wamaze gutabwa muri yombi ku ruhande rw'abaturage basaba ko uyu Kazungu Denis aramutsamwe n'ibi byaha ngo nawe yakagomba gukanirwa urumukwiye ndetse nibatinya no kuvuga ko yakagombye gukurwa muri rubanda turumva bamwica bakamukura mu baturage kuko nta kintu amaze nta kintu bamariye rwose no gutuma abantu bapfa giye gucyahombye abaturage turahomba abaturage rwose pe yabishe yarabishe yarabamaze rwose bamwica nayo akava kuri iyi si biteye isoni n'agahinda w'umuturage ashobora kwica abantu bangana gutya amakuru nabwo kumenyekana bikaba ikibazo cy'ingutu ariyo mpamvu basaba ko byibura buri muturage yakagombye kuzajya atanga amakuru umunsi ku wundi mu rwego rwo guhashya ubugome nk'ubu BTN TV mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe nge ndi Ndahiro Valensi Papi mu karere ka Nyarugenge umuturage arasaba bagira neza ko bamufasha nyuma yaho umugabo bashakanye yamaze kubona ko abyo umwana ufite umuga ngo akaza kumuta Remy Ngabo nziza no kureba ntakareba neza yurebye uyu ni Mutungire Rebecca utuye mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge uvuga ko amaze igihe kirekire cyane yaratandukanye n'umugabo bari barashakanye biturutse kuba barabyaye umwana bikaza kurangira umwana agize ubumuga maze umugabo akagaragaza yuko iwabo batajya babyara abana bafite ubumuga akaza guhitamo kwahukana nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo umugabo ashobore kuba yakahukana yavutse ananiwe amara iminsi muri kuveze nyuma yaho dutegereza ko azamera neza bigenda byanga nyine nibwo famiye yose yamwanze ariko mbere baramukundaga ariko nta n'umwe nahamagara ngo anyitabe niyo ngiye iwabo bandeba nabi cyane ariko mbere bitaragaragara baramukundaga kabare kwa nyakunjyayo nkamara y'icyumweru ngataha bakampa buri kimwe cyose amaze kumera gutya rero bahise bamwanga akomeza asaba bagira neza kuba bamufasha ndetse akagaragaza ko kugeza kuri ubu ngubu ubuzima bw'uyu mwana bukomeje gutera inkeke ngo dore ko uyu mwana atavuga ndetse atanareba ku myaka itatu ni ukuba atavuga ntago agenda ntabyuka n'ahantu ari asaba ubufasha bwo kumwitaho kumuvuza kubera ko nta n'akazi ngira kugira ngo mwiteho neza uko bikwiriye kandi nta n'aho kuba ngira n'aho mba mba ncumbitse muvuriza indera buri kwezi mba mfite randevu nkamugoroza n'igikondo y'igatagara bamuha imiti bamuha depakine na kepure niyo miti anywa amaherezo barambwira nyine abaganga ngo ntegereze ndebe njye nkomeza mwiteho ndebe ko bizagenda neza 0788213155 kuri Mutungire Rebecca Remy Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali abakozi 83 bagiye koherezwa na kaminuza ya UTB muri Qatar ndetse na Dubai bahawe ibiganiro bibafasha kumenya uburyo bazitwara ku murimo banashimira leta ndetse n'ubuyobozi bw'iyi kaminuza ibigisha ibijyanye n'amahoteli n'ubukerarugendo ibarushimuhwe bihoki Kevin Christian ni ibiganiro byatanzwe n'abahagarariye inzego zitandukanye zirimo Minisiteri y'urubyiruko Minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo urwego rw'iterambere RDB n'izindi ndetse na Honorable Musson Porte umuyobozi w'umuryango uharanira agaciro no kwigira kwa Africa Pan African Movement ishami ry'u Rwanda Musson Porte watanze ikiganiro kibanze ku miyoborere yasabye aba bakozi bagiye kujya muri Dubai na Qatar ko bagomba kuyoborana neza ariko buri wese akabanza kwiyobora neza ubwe abasaba kuzahagararira u Rwanda neza bakaruha imbuto n'amaboko umwe Ah,
bamwe muri aba bakozi bagiye gufata indege mu byumweru bibiri biri imbere bashimiye leta y'u Rwanda idahwema gukora ibishoboka byose by'umwihariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame bashimira kaminuza ya UTB n'ibiganiro bahawe bavuga ko bizabafasha mu kazi ka buri munsi cyane cyane tunashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda kubwo gukomeza burya iyo ava hakajya mu gihugu kimwe akajya Qatar akajya United Arab Emirates ariho benshi mu banyeshuri tugiye kujyana bagiye kujya barenga 82 bagiye kujya muri ibyo bihugu bibiri byombi abari umubano mwiza agenda atsura yatsura umubano gutyo natwe nk'ubuyobozi natwe ndetse n'ubuyobozi bwa kaminuza ya UTB burushaho gushakira abanyeshuri amahirwe iyo amahirwe je rero twe nk'abanyeshuri tuyafata nk'ikintu gikomeye atari ikintu cyo gukerensa ahubwo ari ikintu kidufasha kugira tuve ku isoko ry'umurimo rya hano mu Rwanda tujye ku isoko mpuzamahanga ngewe nzajya Dubai hari abazajya Qatar byaranshimishije cyane ni ishema ni mu biganiro twagiranye n'abayobozi umuyobozi wa RDB na Mifotra ndetse n'abayobozi b'ishuri ryacu batwigishije uburyo tugomba kuzagenda tugahagararira igihugu cyacu tukagihesha ishema mu biganiro twahawe nizo nzego nkuko mwari muzivuze zose z'igihugu kandi nkuru ni ibiganiro bitwereka yuko aho tugiye ntago tugiye nk'abantu bagiye gutyo gusa ahubwo tugiye nk'abantu bagiye kurepresenta igihugu cyabo n'abantu tugiye guhagarara igihugu cyabo cyane cyane bwana Musoni Proté yabigarutseho cyane avuga yuko bure aho umuntu agiye ari umunyarwanda abagomba kuhari mu Rwanda rushya rube ruto cyangwa rube runini bitewe n'ukuntu abantu bangana ariko umuntu agenda mu Rwanda muri we iyo tuvuye hanga rero nk'abanyarwanda tukajya mu gihugu cy'amahanga cyane cyane biba bihugu by'abarabu tuba tugiye nk'abanyarwanda tugiye nk'igihugu tugiye nk'umunyeshuri wa UTB ariko cyane cyane nk'igihugu icyo namahirwe meza duhabwa twahawe na UTB nabaye umunyeshuri waho naraharangije nibeze ko namahirwe afasha urubyiruko benshi kubona experience kugira aho tuva naho tugera ibyo dusabwa gukora n'ukunye tugakora cyane nkuko bagiye babidusaba birenzeho tukagira imbuto tuzagarura mu gihugu cyangwa se tukagira uburyo tuzagaruka guteza igihugu cyacu imbere bamwe mu babyeyi bari baherekeje abana babo nabo bavuga ko ntakubisa kubona umwana yagira amahirwe nk'aya bashimira nyiri kaminuza ya UTB n'ubuyobozi bwayo butatikirije gusa ku banyeshuri bigishije byarandenze ko n'amahirwe ku mwana wanjye ku muryango we no ku gihugu muri rusange kaminuza ndashyikirwa kuko icyantangaje cyane nuko itanakora gusa wigisha n'abandi bafite ubushobozi ishobora kubafasha bakajyayo kandi itanga byinshi kugira ngo abana bagire performance mu byo bize ibiganiro nka biriya birabafasha kuko kubabwira nka Musoni yavuga ati mujyane u Rwanda muzagara u Rwanda n'abazagenda nyuma yanyu bazagara u Rwanda bityo u Rwanda rukomeze rwande rukomeze rube rugari ubutumwa n'abari abana ni uko bahagara u Rwanda nk'ambasaderi b'u Rwanda koko kandi bakabihagara ku nyungu z'igihugu ku ishema ry'igihugu no ku nyungu z'imiryango yabo nabo ubwabo imbere habo hazaza Mukarubega Zulfati washinze iyi kaminuza ya UTB atangaza ko ajya kugira iki gitekerezo yagendeye kuri gahunda ya leta yo guhanga imirimo ndetse no gukura urubyiruko mu bushomeri anashingira ku by'umukuru w'igihugu yemereye abaturage anavuga ko ari we yakuyeho igitekerezo ashingiye ku marembo agenda yagurira abanyarwanda biciye mu banyi n'amahanga ashimira babanje yo bamaze umwaka kuko hari n'abagiye bagiye kwimenyereza umwuga bakaza guhabwa akazi bataranasoza imenyereza mwuga kubera ikinyabupfura n'indangagaciro bagaragarije abakoresha babo ari nabyo yasabye aba bagiye kugenda kuzimana u Rwanda rero uko niko twumva byibuze twaha opportunite urubyiruko rwinshi rw'u Rwanda kugira ngo rushobore kuva mu bushomeri ubu rero abagiye mbere mu by'ukuri ndabashimira cyane kandi nshimira n'ababahaye ibiganiro kuko babahaye intwaro yo kwitwaza kandi iyo ntwaro barayikoresheje koko bagaragaza isura nziza y'u Rwanda ubu ku buryo umunyarwanda ukora muri Qatar ngira ngo mwagiye mubibona no kuri screen uburyo habaye Liberation Day abakora muri hoteli bagasaba manager waho kugira ngo noneho nabo bizihize uwo munsi mukuru wa Liberation Day kandi noneho bifatanye n'abakora mu hoteli hose ku buryo babumvise rero ngira ngo mwabonye gato bakase ariko n'uburyo noneho ihoteli yakiriye icyo gitekerezo yewe bakizihiza Liberation Day batazi n'u Rwanda ariko urebye ihoteli yose aho basangiriye mu by'ukuri n'iby'agaciro ibyo rero ni icyerekana buriya umunyarwanda yiha agaciro aho ageze hose
abari mu Rwanda kandi urwo Rwanda akazirikana ko ari umunyarwanda akazirikana indangagaciro nyarwanda. Aba bakozi bitegura kugenda basanze abandi bakabakaba 300 bamazeyo ibihe bitandukanye kuko hari n'abazeyo umwaka, hakaba hari abari muri Qatar, Dubai, United Arab Emirates. Mukarubega Zulfati akaba avuga ko akenewe abandi benshi, bityo ahamagarira abandi bose kuza kwiyandikisha muri iyi kaminuza bagahabwa amahugurwa y'amezi 6 ndetse n'amezi 9 gusa, bityo nabo bakaba bagira aya mahirwe kuko batwara abize mu makaminuza atandukanye kugera no kuri IPRC. Ibarushimwe Bihoki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Riri kagatsibo umusore witwa Baruri abaturage avuga ko asanzwe ari umujura ngo yasanzwe mu murenge wa Kabaruri yagizwe n'iri ngo aho bikekwa ko yaba yakubiswe nabo yibye igare. Umuyange Jean Baptiste asanzwe ari umujura byo biranazwe biranazwe ni umujura ase ura ko ndabona dahumeka neza bura ndabona arabaho koko Mwese umuntu tarahagara umuntu tari kuvuvu humeka wabongara bahati. Uyu mugabo witwa Baruri utuye mu murenge wa Kabarore tumusanze arambaraye kugahanda kahazwi nko kwa Gyogi mu mudugudu wa Mishenyi. Abaturage baramushungereye ari benshi, umwitegereje neza ubona ko afite ibisebe mu mutwe ndetse ari kuvirirana. Ibyo abaturage bavuga ko ngo ashobora kuba yakubiswe nabo yibyigare, dore ko bavuga ko ngo asanzwe ari umujura ruharwa. Navuye kuvoma nsanga bamufite haraharuguru. Urumva barangije bamufite nuko ubundi uyu nguye aryamye baramubaza ati gare riri ati gare najyo mfite ati najyo nibye kandi iyo gare yarifashe avuga yuko igare agiye kwenda amafaranga ngo yaraye afitiye ngo umuntu ngo yaraye afite none hajya kuyenda agiye kuyenda rero bagiye kumushaka igare bararibura akavuga ko bavugaga ko yagibye ariko we nago yabivugaga aracyabihakana na nubu. Abatuye aka gace bavuga ko ngo bazengerejwe n'abajura, bityo bagasaba inzego z'ubuyobozi kufatiwe mu cyuho akwiye guhabwa igihano kimukwiriye. Abajuri n'abaraturembeje ejo bundi baranyibye bakingura inzu bajyamo baranyiba nta kintu nigeze nsigaza basigazamo na kimwe. None se burambwira ngiye mufashe menye umuntu wanyibye nge namukorera iki usibye kumwica? Umujura ni ukumwica. Nta kindi bamukorera nge ndabivuze umujura ni ukumwica kuko abaje kwiba ari wa washaka nk'ubu urabona ndi umukecuru sinshoboye kurara mu rutoki buracya mu gitondo nkasanga imitumba irararaye none se ubwo njyewe nabivuga wiki icyo numva rero cyagombye gukora nk'abe mwagombye kugufata ubuvugizi mukadukorera ubuvugizi umujura mwagombye kumufata akishwa bagahamba bakamuhamba Nufite igitekerezo cyo kuzongera kwiba akavuga ati njyewe nabonye bene wacu bakora ibi ngibi none nange ntabwo nzongera kubikora bakamwica kabisa akavaho kuko baramujyana bakagenda bakamuha ibigori akarya agahaga akaza arabyibushye yaranganye gutya none akarushaho kutwiba akatuyongoza mukora ubuvugizi rero umujura yishwe hari umugabo ugicuruza hano mu isoko ajya avuga ngo umujura ni ukwicwa njya numva ariko abivuga ihano ngo umujura yishwe nuko nguko bimeze barafata umujura bakamujyana iminsi ibiri bamugaburira ibigori yaje yahaze none no yaze aza ari igiharahumbu nacyo cyiza cyihebye avana hakujye yibahura n'umuntu ahutaza ubwo se birutwa no kuba babajyana cyangwa mo kimwe bagafata bica kuko umujura ntacyo atumare no kuza kutwicisha inzara nta n'ikindi naho twakabaye dukuraho n'umwanda kuko ni umwanda uraduteza ikibazo cyane uyu mujura abajura ni umwanda baraduteza ikibazo rwose mudukora ubuvugizi iki kibazo cy'ubujura bukabije mu baturage bakigarutseho nyuma y'uko ubuyobozi bw'aka karere batangaza ko badahwema no guhangana n'ikibazo cy'abajura bugarije abaturage mu gihe uyu musore we twamusize akigaramye kuri uyu muhanda ndetse agishungiwe n'abaturage gusa nyuma makuru twaje guhabwa n'abaturage ngo nuko yaje kubacunga muri humye ubundi agakuramo ake karenge Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Reka rero nabashimire mwese mwemukurikiye aya makuru nshimira cyane Yves Iradukunda wari uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi Marie Pauline Yonkuru mukomeze kubunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.